inyigisho ikomeye cyane, péché capitaux, imizi y'ibyaha, ariko padiri ni inyigisho nziza kandi ikomeye, très profond. Muyivuze iminota itanu ariko ndumva twazayishakira umwanya wayo. Hanyuma nta kibazo mwavuze kuri Orgueil rero cyane, ni naho muvugiye ibintu byinshi cyane bisa n'ibitureba mu nyigisho mwatanze rero padiri Gihe, haraho nageze nsa n'uwiyumvise ndetse ntega amatwi cyane, nshaka ko nabisobanukira kurushaho. Bikira Mariya hari ahantu avuga ko twigaragaza uko tutari, ari byo kwishushanya cyangwa se kuri twebwe abakristo, ndetse wanabivuze ku bakristo twebwe nyine birumvikana, ayo bivuga ku bayihaye Imana, ndetse uza kugeraho ushyize ijambo ryiza Papa Francis yavuze, icyo yise spiritualité du cosmétique. Ijana ni ibintu ngewe numvise bindeba cyane, ndavuga ariko se turi ikibeho, turi ibihumbi ijana, turi abihaye Imana, turi abarayiki benshi cyane bakunda Bikira Mariya, ariko nsubira ima ndibaza ariko se koko twebwe ubwacu twarahindutse, cyangwa se uko abantu batubona, wenda tujya mu misa dusenga tujya ikibeho, wenda siko turiyeho, ntabwo twaba dufite iyo spiritualité du cosmétique, natwe twifuza kugaragara ko tutari. Ese ntibyaba ari ikintu gikomeye cyane gishobora kutubuza iyo nzira igana Imana? Nibyo rwose, ntacyo wibeshyeho. Ibyo nabivuze nshaka kwanzura ya ngingo navugaga ko iyi si yacu yigiza y'Imana n'ibyayo birangira umuntu biguyemo ari umukene, kubera kugira irari ry'ibintu bya bindi navugaga, n'utw'umukene yari afite akatwamburwa akaba yakwigizwayo akaba yatsikamirwa. Kandi ubundi ivanjiri ya Yesu Kristo ari iyo kuzamura wa mukene, ari iyo kugira ngo wa mukene nawe yongere agaragare, bigaragare ku bwiza bw'Imana nawe bumugeraho. Mvuye kuri ibyo rero, ahantu isi yacu ibera nyine mbi cyane, ari nabyo papa yakomozagaho avuga kuri spiritualité ya cosmétique, ni ukuvuga spiritualité cyangwa se ubuyoboke, iyobokamana ryo kwishushanya, ari byo Yesu yashinjaga abafarizayi n'abigishamategeko. Yaravugaga ati nyamara hejuru y'ibyo byose, nubwo abantu bigizayo ibyerekeranye n'Imana, nubwo abantu badashaka kumva amategeko yayo, nubwo abantu badashaka gukurikiza imigambi yayo, kubigaragara muri iyi si abantu bigaragaza nk'aho ari beza cyane. Aho haba hajemo umuco njyarupfu wo kwigaragaza uko tutari. Cosmétique, la spiritualité ya cosmétique, ni ukuvuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo ni nka kwa kundi bambabarira ababyeyi bacu, kuko barabikunda, kwa kundi ababyeyi n'abashiki bacu bajya bisiga uturungu kugira ngo base neza, ariko nta n'ikibi kirimo, kugira ngo base neza. Ariko iyo bigeze ku buzima bwa roho, noneho tukagerageza gusigiriza imigenzereze n'imyitwarire yacu, tukagaragara neza kandi mu by'ukuri imibereho yacu atari myiza. On paraît bon, donc ugaragara nk'umuntu mwiza ariko mu by'ukuri utari mwiza. Ukagaragara nk'umunyamico mwiza ariko mu by'ukuri hari ikindi kintu ubihishe. Ugurumva aho birimo kuva, birava hahandi, kuko nta tegeko ry'Imana, nta migambi y'Imana, nta iby'Imana tutabireba, ahubwo noneho turashaka kubeshya iyi si, turayereka uko tutari, kuko burya abantu nabo bakunda ibishashagirana. Nihuzasanga iyi si yacu babwira urubyiruko ko bashaka kurugirira neza, ariko akenshi mu byo bababwira ko ari byiza hahishemo urubore rw'urupfu. Reka
nguha urugero njye numva abasore n'inkumi bacu sinzi niba nibeshye cyangwa ntibeshye hari amagambo bajya bakoresha ukagira ngo ni utugambo twiza kandi duhishe uruhore rw'urupfu hari abasore njye numva bavuga ngo bagiye kwihandura akavunja aba ndavuga abasore n'inkumi cyangwa se ngo bagiye gukora swap ngo bagiye guswapisha bambabarije niba harabo ni haraho nibeshya ubunda ayo magambo uyakora ugira ngo uyihandura akavunja kubera ko kareka kumereye nabi sibyo se ujya guswapisha kugira ngo sim card yawe yongere ijye mu imere neza sibyo se urumva urwo rubyiruko rukoresha ayo magambo mu byukuri rurimo gupfa mu mutwe kandi ibyo bikora bavuga ngo bagiye gukuramo inda sibyo se bagiye gukuramo inda ubwo z'ikintu bivuze umwana uri mu nda aragereranywa n'akavunja no kuvuga ngo nta gaciro afite umwana uri mu nda no kuvuga ngo biroroshye cyane nahita nkuko mbigenza kuri simukadi no mu nda yanjye nahita mpanagura hakamera neza biriya rero buriya biba biri mu rubore rw'urupfu impamvu mvuga ngo ni spiritualité ya cosmétique ni nako papa François yabyise nuko kubyumvikana utugambo ubwatwo tuba ari twiza ariko duhishemo urubore rw'urupfu ubuse bagira ngo se kibara cyakoresha ibintu biremereye reka da akoresha utugambo twiza dusize umunyu ariko duhishe urubore rw'urupfu nuko ababikurikiye bakazarinda barunduka batabize niho ubundi abahanuzi nicyo bakagombye kumara nukuvumbura ububi bw'ibintu bitagaragarira amaso ako kanya aho rero niho tuvuga ngo spiritualité ya cosmétique nkuko papa ibivuga ni kibi kitwikiriye igikote cy'ikizi cyangwa se cyambaye ikote ry'ikizi ukabona gishashagirana ariko mwimbere hari mu rubore gurupfu hari ibindi byinshi cyane nkubwo nongere ngo urugero za ideologies zose waruvuze za euthanasie abo tubwira euthanasie wenda nibazi cyari cyo no kuvuga ni ibintu babwira abantu ngo barabigisha umuco wo gupfa neza twebwe abakirisitu tuzi ko gupfa neza ari gupfira mu mana ariko ibyo ngibyo uravuga ngo ni ugupfa utababaye no kuvuga ngo Jean Pierre namara ku musaza ari data aho kugira ngo ababare ndamushakira akanini yigendere mu mahoro ibyo bintu rero biba bihetsemo urubore rw'urupfu urubi cyane ubwabyo urumva intention ni ukugirira neza Jean Pierre ariko kirimo aho ngaho harimo na ya ideoloji mbi cyane yo kuvuga ngo abakuru abatakishobora gutanga umusaruro aho kugira ngo baturushye nibigireyo mu kinyarwanda nibya binda abasore bacu basigara bavuga ngo urukwavu rukuze ntirwonka abana ahubwo bagira gute bararurya ubwo urumva biba bibaye ibintu bibi abantu tugasenga tukaramya ariko dutwaye nibitekerezo bihisha urubore rw'urupfu nibyo njye nita la culture de la mort cyangwa se imico njyarupfu kandi iyo bitinze abantu bigira akamenyero bakagira ngo ni ibisanzwe padiri rero kiganiro cyacu